Kandi naje imbabazi zawe nta kibazo byose. Se Alex abyishyurisha Alex, ndabona ubanza ni fagitire. Iyo ntari. Ni 90,000, ariko nta kibazo. Aya ngaya nta kibazo, ntari, nta kibazo rwose, ntari. Rega amafaranga kuri wowe ni nk'inda ku mukino. Oya, nta kibazo, amafaranga nta kibazo. Serive ndaguhangara. Ni 90,000 abanza. Akiye. Turatashye, mureke bishyura. Alex, yishyura dutahe wanyu. Okay. Noneho tumaremo. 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 Murihutisha abantu namwe. Umva, amafaranga yanjye ndayabuze, ndayabuze, ndayabuze. Umva. Uzi amafaranga? Amafaranga yanjye ndayabuze. Yo kwishyura? Ndayabuze. Nsohokanye n'abasazi noneho ibintu ntabyo nzi. Amafaranga yanjye ndayabuze. Ubwo iki? Reba hose wanasanga washyize no mu nkweto. Abasesi b'abajama bavuze. Amafaranga yanjye ndayabuze kandi nari nyafite. Ese ugiye kudukoropesha hoteli koko? Wowe se mbabara utambwe ngo nawe tubere nk'abatipe. Ndayabuze, ndayabuze. None se Alex, utambwira ko yabuze ko agiye gukodesha ibyombo byo muri hoteli, ntabwo wabimbwira? Ibyombo gusa se? Turamara icyumweru turi abakiriya ba hoteli. Erega haje gusa, reka reka. Ariko se Alex? Umva, amafaranga ya Umva se, icara hasi mana. Eh? Ufite ibintu by'akavuyo. Amafaranga yanjye ndayabuze. Aka kanya tuje mu modokari ugasigamo agakapu karimo amafaranga yari yasize mu modokari. Ni nziza narangiye akira kontakiti. Umva. Urabona agakapu kari imbere, kazane. Umusatsi wari umvuyeho neza neza, nari nzi ko Icara nyine, bagiye icara. kumfunga. Amagambo. Ahasha, iki gikoma cyari kiryoshye, mbanza ari uko ifu ishize. Ese mama, ko papa ataje nijoro yagiye? Yasanzwe atuzaniye imigati, none dada igikoma tugiye kukinywa kimwe. Cyangwa mama, papa imikasi aramuriye avuye ku kazi. Muhumure bana banjye, kuko wanyu ntabwo imbwa zamuriye, araza kugaruka, kandi nagaruka araza abazaniye n'uwo mugati. Rero kugona mu gitondo byo kuniha umugongo, ukoze akazi kose, wakoze icyo telefone, reka ndayitsindire, mvi nayo ndayitsindire. Mukaba mwishwe gusa. Ariko se kuko mwana yanjye, ko mbona ikibazo cya Pakiki gikomeje kundemerera koko? Umunsi wa mbere urirenze nampamagaye, uwa kabiri urirenze nampamagaye ngo ambaze koko n'amakuru y'abana be. Amafaranga yansigiye nayo ntahagije. Mwana yanjye, uru ni rwo rushako koko? Ubu indaya ziri kumurya utwe, naho abana be baheruka umugati kera. Guys, Mignon, Oui. Nabyutse se? Alex aracyasinziriye? Wamubwira se ukamubwira ko mushaka. Sha yihangane mubwira byuke ndamukeneye tuvugane. Sawa reka mubwire. Alexi. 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 Si ubu ugisinziremo ibiki? Mbabyuka. Majesté aragushaka. Genda mushake. Yari ari komanga hariya ngo yasubiye muri salo. Byuka nyine. Minyoni, minyoni. Ntabwo urabyuka wa mama. Bite se? Wagira ngo wabyutse saa 10. Shaje, nabyutse kare twagira ngo washimye umugabo we. Ese ni umugabo nyabakimba ni agatipe kari aho. Kagira inkuru. Ngo ni tipe nta kofi yumva. Arasomye ni uwo kugura amayego gusa nyine tu. None ushatse kumbwira ko nta kintu uramukura kugira igihe cyose mumarana. Ese baby umuntu wamukura hirya ahora yasinze. Nyine w'ikintu cye ni ukugura inzoga, agahera kwa mbere kugura inzoga tunywa. Umutipe afite ikofi. Nta n'akamiliyoni byibura. Ubu njyewe uzajya umenya. Ntabwo uzajya uvungurira aho njye waguhaye pasi. Wiseka. Umenya nari nzi ari pasi ndi bukuramo nka miliyoni zingahe kuri kambwira it's okay. Nareba. Miliyoni wabura ubwenge. Basi mbwira nta n'akantu uramukuraho. Nawe uragira ngo ntuzajye umara njye waguhaye pasi. Abakobwa rega ndabaza bigeze ku mafaranga. Ibyo tubyihorere. Ntabwo ari kwangurita sitari. Nkubite story. Buriya Alex. Si urumva ubyuka tukamuri mugongo ibye. Uzi ko kuva twagera hano nta na rimwe ndamuha. Ariko se abakobwa ndabazi. Wowe kugira ngo utambwira ko murara Alex abyuka avuga umugongo umugongo. Kumva ni izina ry'ibintu birasekeje. Nyine ngenda mureka akaza yasinze agahita aryama no kugira ngo mwice mu mutwe nkabyuka mushima mutakagize Koko bambwira uburyo yakoze akazi neza agasara akajya ibintu kandi njye namuha azakwica. Mba nta peta ateye. Ese ntabwo baza yumva bakavuga ati nasinze. Mba iyo tugeze hano nyine mukuramo imyenda nkagira gute tukabyuka mwipfishije azi ko nyine ibintu tubikora. Azi ko tubikora buri munsi. Igo. Ni ukuri kwibana. Umvura umunyamugi cyakoze ndakwemeye. Ufite iki se? Mfite iki se sha? Ahubwo tumukuru uyu munsi. Mfasha. Mfasha. Mana Alexi, cyakoze noneho akabiri wazanye. Umujyi watangiye kuguhindura wabaye urwembe burundu. Ceceka ceceka. Ceceka mana. Ahubwo se ahubwo uriya mukobwa se. Ahubwo se uriya mukobwa. Asigaye n'imvune. Reka reka. Noneho imigongo yashize. Umva umugongo wararaye. Umugongo wararaye. Reka reka. Umugongo usigurije umugongo ndabona ijoro. Ubwo nyine nawe urabyumva no kujya wicaginga buri munsi. Mbese. Mana ntimuhamagaye tuganire. Si mufite gahunda yo gusubira mu cyaro. Njyewe Alex. Njyewe Alex umuhungu wa rwaserera wabazimaziki. Reka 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 reka. Sinshobora gusubira mu cyaro. Ahubwo wowe mbwira niba ngurambiye hano muri urugo rwawe. Naho ubundi byo gusubira mu cyaro. Mbese njyewe mu rugo rwanjye ntabwo twararetse. Siko twabanye kera se mana. Oya njyewe sinzasubira mu cyaro. Umva mana, ahubwo mfite ikibazo. Keretse ngurambiye. Oya mana ntabwo ndambiye ngiye mu rugo rwanjye nta kibazo kuba harimo. Se urabona njye twarabanye rega kera mana nta kibazo cyawe. Subizi? Ahubwo se ikibazo nshaka kubaza. Madamu wawe arwaye divorce. Umva ibyo ngibyo bireke. Ibaze noneho Minyoni. Minyoni amenye ko ufite umugore n'abana. Ibaze. Byaba ari ibibazo. Byaba ari ibibazo biteye ikibazo ariko. Ukamenya ko ufite umugore n'abana nabataye mu byaro. Ntabwo byashoboka uzambabarire uribike. Nzakugura icyo ushaka ariko uzambikira ibanga. Ndapfusha Imana rero ntabwo mbikora neza. Sure. Mana, murakabuze kuba waratanga n'ibyo nabi. Ceceka nzitera mu nda. Nzaritera mu nda basa ariko. Nta kibazo nibagatume rwose nta kibazo. Cyakoze ikintu nabonye cyo. Akabiri ufite. Nuguma hano gusubira mu cyaro ntabwo bazakwiga. Ikigali byo mu kubushya. Ese ko mbona mvuye kuzana aya mazi, ubundi turayanywa yonyine? Ko mbona ibyo kurya byashize muri ruriya rugo, aho bukera ahubwo mama akikaraza kwiruka. Estera, siko mama yari yakwiye. Kuki se mutambwiye ko nari nagiye kuvoma? Ntabwo twari tuzi aho wagiye. Ese burya igihe nakuburiye wari wagiye kuvoma? Ese ko amazi meruka bavuga ko yabuzuye kure? Wahora n'iki ahantu hose nari narayahize ntayabuze. Yakuye hahandi hirya iriya ku gasoko. Ese ubundi mama kiwe uyu munsi turarya iki ko nabonye ibirayi byashize kandi ari byonyine byari bisigaye? Akira ibi biceri 500 nibyo nari nsigaranye imbere n'inyuma. Ugende ubwire Peter kumpere dodo, ibitoki, mubwire agukope n'ibishyimbo bya miti, mubwire ko nzayamuha. Ndamubwira dushyiremo na kasarisa namba 2 kugira ngo urebe ko byasa neza. Nimwe mubiziranye. Telefone yanjye ko yasize aha ngaha iri. Telefone yanjye iri, barayimereza, arayimereza telefone yanjye. Barayimereza. Baramereza telefone yanjye. Telefone yanjye barayimereza, muramereza telefone yanjye, muramereza telefone yanjye. Ngo kare? Telefone yanjye murayimereza. Murameza telefone yanjye. None se, excuse me, ufite iPhone niguhe? Oya, murameza telefone yanjye cyangwa muhaguruke imbasake. Kuko telefone yanjye nayibuze. Shani, telefone yanjye nayo wigeze ubona? Uri umusazi, wabaje umugore wawe murarana. Oya, nge ndabasaka. Ndabasaka. Umva noneho nkubwire, sibyo? Uba wasinze, uhora wasinze, wataye umutwe. Niba wayitaye, wayitaye. Oya. Nge wowe ndagusaka. Urameza telefone yanjye. Uramereza telefone yanjye wowe ndagusaka. Umva ndavuze ngo Kubita cyane avemo. Kwe, nyuma ya pyramid naza kukugura akantu. Kurangusoye. Nyuma ya pyramid? Naza kukugura akantu. Wow, ndagatsindira inyuma.